Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza ku nama yagirwa ku burwayi bwe amaranye igihe bwanze gukira. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Icya mbere nyagasani agukize, aguhe gukomera, agusubize ubuzima buzira umuze kandi aguhe ibyiza wabuze ushaka igihe kinini. Imana ni ishobora byose, ni nayo itanga byose, ni nayo ifungurira umugaragu wayo kandi kububasha bwayo byose birashoboka. Indwara abaganga baburiye umuti weho nyagasani yigukiza nta muti ukoresheje, kandi n'umuti uringaniye cyangwa se ukoreshwa n'abandi ntubavure, weho wakuvura nyagasani yabishatse. Ariko nanone inama nkugira ni iyingiyi. Iya mbere, muvandimwe, zirikana ko ibigeragezo ari urukundo rw'Imana ku mugaragu wayo. Ibigeragezo ku mugaragu ni urukundo rw'Imana ku mugaragu wayo. Intumwa y'Imana, Imana iha amahoro n'imigisha, muri hadithi sahih iravuga ngo, iravuga iti wa idha habba Allahu al-abda ibtalahu, iyo nyagasani akunze umugaragu we aramugerageza. Faman radiya falahu ar-ridha, uwishimye akanakira icyo kigeragezo uwo nguwo yishimirwa n'Imana, kandi Imana ikamwakira amagaragu be. Wa man sakhita falahu sakhat, na wa wundi uzinuba kandi akanarakarira icyo kigeragezo, Imana nawe iramwinubira kandi n'urwango rw'Imana rumujyaho. Bityo nyagasani iyo aguhisemo mu bagaragu be akakugerageza, ariko ibyo ntibivuze ko dusaba Imana ibigerageza. Ariko iyo nyagasani aguhisemo akakugerageza, ahangaha uba uri umugaragu mwiza w'Imana, kandi Imana ibigushakira ibyiza. Icyo usabwa, urasabwa kwihangana cyane no gukomeza kureba icyo kigeragezo nk'urwibutso rukwibutsa Imana no kuyisingiza, kandi no gukomeza kuba umugaragu mwiza no guca bugufi ku mategeko y'Imana. Nyagasani cyangwa se intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama bagaragaza ibihembo bidasanzwe cyane bizabona cyangwa se bizahabwa babandi bageragejwe bakagira kwihangana, kugeza ubwo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama ibwira abazaba barabaye mu bigeragezo, cyangwa se ivuga ku bazaba barabaye mu bigeragezo, ikavuga iti wa wundi wahuye n'ibigeragezo baye mu bigeragezo, ku munsi w'imperuka nabona ibyiza n'ibihembo azaba agiye guhabwa kubera kuba mu kigeragezo no kukihanganira, azasaba azifuza kuri uwo munsi ko ubuzima bwe bwose bwari bukwiye kuba mu bigeragezo kugira ngo abone ibyiza birenze kandi abone n'imigisha ihambaye imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Buri kibazo, buri ikigeragezo, buri ubabare, buri ukubangamirwa uhura nako mu buzima bwawe, menya ko ari nako buri ko nyagasani akomeza kuzamura mu rwego. Uko ubabara nyagasani ni inyigisha kwandikira, n'ibyaha aguhanaguraho, ni ubugaragu bwiza akwandikira imbere ye. Kuba umugaragu w'Imana mwiza ntacyo wabirutisha. Iyo uhura n'ikigeragezo ukibuka Imana, waba usingiza Imana uvuga uti subhanallah alhamdulillah, cyangwa se ukavuga uti Allahu akbar, cyangwa uti astaghfirullah, cyangwa se wabibona ukibuka ko ugomba kuba umugaragu mwiza, ibyo ni byo byiza cyane kubera ko ni nabyo bizakugirira akamaro. Ariko ukanakomeza no gusaba Imana ko yagukuraho ibigeragezo, ikanaguha no kwihangana, kandi ikaguha no guhagarara ugakomera. Muvandimwe, ibigeragezo rero ni ubuzima bwa buri munsi. Udafite ikigeragezo ku mubiri we agifite ku mutima we, utagifite ku mutima we agifite mu rubyaro rwe, utagifite mu rubyaro agifite mu rushako, utagifite mu rushako agifite mu mutungo no mu bindi bitandukanye. Weho mu byo ugomba no gukomeza gushimiramo Imana, cyangwa se buri wese ufite igeragezo nuko ashimira Imana kuba ikigeragezo cye cyaraje muri ibyo bindi byose, cyangwa se mu cyari cyo cyose ariko kikaba kitarajya mu idini. Kuba ukibuka Imana, ugasingiza Imana, ibyo ngibyo birakomeye cyane kandi birahambaye imbere y'Imana. Nicyo nicyo gikomeye cyane, kubera ko buri kimwe gifite ingurane. Walaysa lifuqdan idini min iwad, ariko kubura idini nta ngurane namba bigira. Kubura indi idini nko kuba ikigeragezo cyakujyana mwibangikanyamana, cyangwa se ukinubira icyo kigeragezo, ibyo ngibyo nibyo bikomeye kandi nabyo bibi cyane imbere y'Imana, kandi n'imbere yawe, kandi no bizakugira akamaro. Hanyuma ahasigaye ureko uri umugaragu mwiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma ikindi uramenye, ntukibagirwe gutakambira Imana no kwizera ko Imana ariyo gisubizo cyawe mu bibazo byawe byose, kubera ko impamvu zose wazikora ariko ubushake bw'Imana nibwo bushyiraho kashe ku kintu ngo kibe kikaba, cyangwa se nyagasana kacyanga ntikibe. Bityo impamvu zose dukora, umuti wose dushaka, ibaririza n'ishakisha ryo kuva mu bigeragezo byose dukora, ibyo byose ni impamvu zemewe kandi zikwiye iyo zikozwe mu nzira ya halali. Hanyuma ariko utanga igisubizo n'utanga ubusohokero n'inyagasani Allah subhanahu wa ta'ala. Ntukamwibagirwe mu busabe bwawe, buruko urebye ikigeragezo cyawe ugikomeza kwibuka ko Imana igukunda kandi kwishimira. Kuko no mu zindi mvugo zigaragaza ko nyagasani hari igihe akumbura ijwi ry'umugaragu we, hanyuma akamusitaza, umugaragu akavuga ati subhanallah,
nyagasani akamwenyura ashimishijwe no gusingizwa k'umugaragu we. Ibyo ngibyo biba bitangaje kandi bihebuje n'uyo nyagasani aguhisemo kuri wa wundi, kuba wa wundi ugiye gusitara ugasingiza Imana. Ibi birahenze cyane ku Mana kurusha kuba weho wagenda nta kibazo ufite mu nzira, nyagasani akaba ntacyo agukenyeyeho kidasanzwe cyangwa se ngo aguteze akaguzamura urwego imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma nanone kandi kuri babandi bafite icyo boroherejwe n'Imana mu gufasha abari mu bigeragezo, ni ngombwa ko bashyiramo imbaraga, kubera ko uko urushaho gufasha bagenzi bawe niko Imana irushaho kugutabara. Hanyuma ikindi, umugaragu uhora ku murongo by'umwihariko iyo icyo kigeragezo cyamanutse, kubera ko ibigeragezo uko biteye mu buzima bw'umuntu uko ibyari byo byose, hari igihe bizamuka cyane, hari n'igihe bimanuka. Igihe byamanutse ni ukuvuga ngo igihe bitakuremereye cyane, yurushaho kuba umugaragu w'Imana cyane, yurushaho kuba umugaragu w'Imana cyane, kugira ngo igihe byazamutse cyangwa se inabi yabyo yiyongereye, nyagasani ajya kuba hafi kandi anagutabare. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga iti: ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifuka fi ash-shiddah, imenyekanishe ku Mana cya gihe utuje kandi worohewe, nyagasani azajya kumenya igihe uremerewe n'igihe uri mu bigeragezo no mu bibazo. Bityo gukomeza kuba hafi y'Imana nicyo gikenewe cyane kurusha ibindi, no gukomeza kwizera ko Imana ariyo murengezi birakenewe. Hanyuma icyanyuma nasozerezaho mu nama nuko ugomba kuba umugara gutinubira Imana cyangwa se ngo yivumbure ku Mana. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabajijwe uburyo umugara guyivumbura cyangwa se akinubira Imana. Intumwa y'Imana iravuga iti: nuko umugara gavuga ngo da'awtu wa da'awtu falam yustajab li, narasabye ndasaba ndakomeje ndasaba Imana narayibwiye, ariko ndabona Imana itansubiza cyangwa se itazasubiza. Iyo umuntu ageze aho ngaho abageze habi, aba anarenze n'umurongo, aba kandi atsinzwe n'ikigeragezo. Iyo umuntu asaba Imana harimo inyungu nyinshi cyane, kandi harimo n'ibyiza cyane biri imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Harimo kuba uyegereza Imana muri buri magambo uvuga no buri bisabe usaba, nyagasani akuzamurimia iminzani yawe y'ibyiza. Ntago ari ngombwa ko gusa ukurirwaho icyo ngicyo, ariko umenye ibyo Imana ikubikira muri bwa busabe usaba n'uburyo uyegerezamo Imana, ntago wazigera utezuka kuri uwo murongo. Bityo kuba nyagasani yakubona ko utaba umugaragu usingiza Imana uramutse nta bigeragezo akaguha ibigeragezo kugira ngo usingize Imana, ibyo ni iby'agaciro cyane kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma harimo n'ibindi byiza byinshi, kuba uri n'umugaragu wibuka ko Imana ariyo iri hafi yawe, kuba wumva ko ibibazo byawe wabitura n'Imana, n'ibindi byinshi cyane. Ibyo ngibyo ni bikuzamura mu ntera. Hanyuma mu gusoza, hari uburyo butatu Imana isubizamo umugaragu. Ubwa mbere ni ukumuha igisubizo nk'icyo yifuzaga muri bya bibazo byari bimwugarije cyangwa se muri bya byiza yashakaga. Ahangaha mu buryo bwa mbere, n'ubu nibwo buryo buciriritse kandi kurusha ubundi mu buryo Imana isubizamo umugaragu. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bwo kumukinga ikibi kingana n'ubusabe yasabye, nko kuba urugero umuntu yasabaga Imana ngo imuhe ibihumbi ijana, ariko Imana ikamukinga ikibazo cy'ibihumbi ijana, bityo ntabone ibihumbi ijana ariko ntagiye n'ikibazo ikenera bya ibihumbi ijana cyangwa se kirenze, cyangwa akamukuraho ikibi kingana na cya kindi yasabaga. Uburyo bwa gatatu ni uburyo bwo kuba nyagasani abikubikira akazabiguha ku munsi w'imperuka. N'ibi biratangaje cyane kandi n'iby'agahebuzo kuri wa wundi wese. Ariko nkuko nabivuze, ni byiza ko dusaba Imana ko iturinda ibigeragezo, kubera ko tutazi uko twakwitwara turamutse tugezweho nabyo. Tunasaba Imana ko yatworohereza, tunafashanya kuva mu bigeragezo uko dushoboye kose. Wallahu ta'ala a'lam.